hari abantu bavuga ngo ibintu byo mu Rwanda birahenda, made in Rwanda. Se wowe niko bimeze? Ibiciro bihagaze ute? ntago bihenze, n'ababivuga ntago nzi ikintu cyane bashingiraho, kuko iyo icyambere ushingiraho, kuko aya masaro ntago nyikorera ndayagura. Ni ukuvuga ngo uko aka kantu kaba gakoze, ibikoresho byako biriho byose ndabigura. What's up everybody, this is Kigali Magic. Aho muri hose, iburengerazuba, iburasirazuba, amajyepfo, amajyaruguru, nizere ko mumeze neza. Dukomeza gushimira mwe mwese mwakoze subscribe kugira ngo mujye mubona update zacu ko bwije niko bukeye. Nawe utarakora subscribe, aka niko kanya keza ko kuyikora kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu tubagezaho uko bwije niko bukeye. Uyu munsi rero tubafite umutumirwa wacu, turagirana ikiganiro cyiza, ndakeka muri bwishime, nimujye kure ya Kigali Magic. Ikindi, mwe mwese mufite ibikorwa mukora, mwabuze aho mubishyira ngo babimenye, mwe mwese mushaka ko tubamamariza, kandi ko kanya muze tubamamariza ibikorwa byanyu bimenyekane ku isi yose. Ni karibu muri Kigali Magic, nta muntu duheza, nta muntu duheza. Reka dutangire twakira umutumirwa wacu. Nimujye kure. Mwatangira mutwibwira. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Dore, akaba ari ngiye gukora ubunyabugeni mureba aha ngaha. Nkaba nkora nifashishije amasaro, kugira ngo mwese murabibona yuko utuntu dukoze mu masaro. Rero akaba ari umwuga nihangiye. Naravuze se iki nakora kugira ngo kimeze nk'umwuga cyanteze imbere. Rero nza guhitamo kujya nkora nkoresheje ubugeni, nkakoresha amasaro. Nkoramo rero design nyinshi cyane zitandukanye. Kuki wahisemo amasaro? Buriya umuntu hari ukuntu ufata umwanya ugatekereza ku kintu wakora. Nanjye nafashe umwanya wo gutekereza ku cyo nakora, ndeba ku byari bizengurutse n'ibyo nabasha kumenya, biza kurangira mpisemo gukoresha amasaro. Ntabwo bigufata igihe kinini, nk'ubako ngako ufite ukakora nko mu munsi, nko mu masaha angahe? Rero bifata umwanya, kugira ngo nawe urabibona gutondekanya amasaro ntabwo ari ikintu cyoroshye. Reba gukora kano kantu kose kakuzura, urabona ko bifata umwanya. Cyangwa reba nko gukora akantu kangana gutya, urabona yuko ari karekare cyane. Kandi ngira ngo amasaro urayazi, ufata kamwe kamwe n'akagozi ukabusanya n'ibiki, numva ko bintwara umwanya munini. Rero bisaba gufata igihe cyanjye, ntashyira ibitekerezo hamwe, ntabwo ushobora kubikora hari ibindi uhugiyemo. Byonyine urabona no gukora aya mabara, hari ibindi uhugiyemo, usanga wayavanze, ugasanga wari gushyira iry'umutuku cyangwa irya shokora, hashyize iry'umweru, mbese nawe urabyumva. Ariko uko ugenda ubikora kenshi ugenda ubimenyera, ariko icyo bisaba bisaba umwanya. Warabyize cyangwa ni ibintu byiza bikurimo? Byagenze ute? N'ubundi nari isanzwe mbikora, ariko ugasanga ndakora nk'ubwoko bumwe, ntafitemo ubumenyi buhagije. Ariko rimwe nza kuba ndi mu modoka mpura n'umuntu yari afite utuntu dukeya dukoze mu masaro. So ngerageza kureba no kuvugana nawe, ndamubaza, ambwira ko adukora, duhana contact. Nawe urabyumva, nk'umuntu wabishakaga ntabwo bari kugenda tutavuganye. Haciyemo nk'iminsi 2 gusa ntangira kujya kwiga, aranyigisha, noneho anyigisha ama designs menshi atandukanye. Ikintu cyose ubona twagikora, niyo t-shirt twayigukora ikoze mu masaro kandi ikavamo ikamera neza. Nuko rero nakomeje kubyihuguramo. Nako ngakufashe gakora iki? Hano ngira ngo murabona ukuntu nagerageje kubitegura. Izi ni table mats mu ndimi z'amahanga, ubwo sinzi mu Kinyarwanda navuga ngo cyangwa se amasupla.
yayandi utegura kuri salamanje cyangwa kuri dining table aho abantu barira, ukaba waterekaho amasahani n'amasahani ngira ngo urakareba yuko ugaterekaho isahani. Kandi umwihariko w'amasaro kugira ngo murayabona ukuntu akoze, ababengerana, hagajya acuyuka, hagajya ashya, n'imigozi iyakoze ubwayo irakomeye. Nk'aka ngaka ugategura ku meza yawe, ugaterekaho amasahani, aka ni ako guterekaho tase se cyangwa igikombe cyawe, kugira ngo uratubona yuko natwo turadukora kugira ngo ugire ibintu byuzuye. Hari n'akandi dufite aha hakajyamo imbuto, kugira ngo urakabona gateye nk'ikintu kimeze nk'igisorori. Ushobora gushyiramo imbuto, ushobora gushyiramo wenda ugiye nko kunywa icyayi ukaba wateguramo amanescafe, ugashyiramo isukari, ugashyiramo amatibaga, ibintu byose mbese wumva wakoresha ku meza yawe. Ushatse wabizana amaha, uwundi mwanya ukazanamo imbuto, uwundi mwanya mbese wagakoresha ikintu cyose wumva byakorohera. Hano none hari akandi kantu kugira ngo urabona ukuntu gateye. Karimo imyanya 3. Aka ngaka icyo nagakoreye ni ukugira ngo ugateguremo. Hano ushobora gushyiramo amarushe, hano ugashyiramo amakanya, hano ugashyiramo nk'ibiyiko cyangwa ibindi bintu byose waba wateguye. Washaka ugaterura gutya cyangwa washaka ugafata gutya bisanzwe, byose wabikoresha. Karibu nicyo nagakoreye. Nanone hano hari aka kantu karambuye, bakabona yuko ari karekare cyane, ugaterekaho amasorori. Aka ngaka nako ugashyiraho amasorori, wenda niba wateguye amasorori nk'5 cyangwa ngahe, urumva ak'amasahani kaba gahari, ak'ibikombe kaba gahari, n'ak'amasorori kaba gahari. Byose urabirambura ukabitunganya neza, ak'imbuto gahari, ako washyizemo n'ibyo uri bukoreshe gahari. Hano nanone hari akandi wateguramo amaseriviyete yawe. Aka nako kagomba kuba gahari kugira ngo ameza yawe abe asa neza, afite ibikoresho byose byuzuye kandi bikoze mu bwoko bumwe bw'amasaro. Abantu bose babikoresheje barabikunze, ibintu byiza cyane, birahakesha hakamera neza. Aka ngaka rero kajyamo amaseriviyete. Aka ngaka kajyamo amaseriviyete, urabona yuko ni twinshi. Habaho amasaro y'ubwoko bwinshi, hakabaho n'ingano yayo atandukanye. Nk'aya ni amasaro harimo aha ngaha. Ni ukuvuga ngo habaho hano urabona ko hari umweru, hari shokora, ariko n'umukara nawo turawugira. Ushatse icyatsi kirahari, ushatse pink irahari, mbese kandi noneho na size. Ushobora kuvuga ngo ndashaka amasaro matoya, ndashaka amasaro manini, amasaro yose y'ubwoko bwose arahari. Ahubwo biterwa n'icyo umukiriya ashaka, utimera mu masaro asa gutya cyangwa se ndashaka ayangana gutya. Ibyo ngibyo biterwa n'umukiriya mwavuga. Ibiri aha ngaha turi kubona higanjemo shokora n'umweru, nibyo waduhitiyemo cyangwa shokora n'umweru niryo bara rigaragara neza? Gusa urabizi amabara agera igihe ugasanga hari ibyo abantu bakunze cyangwa bitewe na design wakoresheje. Nk'ubu ibi ngibi nari nakoze, uwo nari nabikoreye akunda shokora n'umweru, niwe wahisemo amabara nkoresha. Hari n'uwo nakoresheje umukara n'umweru, hari n'uwo nakoresheje beige na shokora. Umukiriya ngiye mwereka amasampozi, noneho mwereka n'ubwoko bw'amabara, akaba ariwe wihitiramo ayo nkoresha. Uyu nguyu rero we niyo yahisemo. Hano mfite n'akandi kantu kanditseho amagambo y'icyongereza avuga ngo put God first, ugire Imana nyambere se cyangwa Imana niyo nyambere. Uyu ni umutako ushobora kumanika ku gikuta cyawe ugasa neza. Ushobora no kwandikaho n'ayandi magambo yose waba ushaka bitewe n'amagambo umuntu ashaka iyo ari yo yose. Turayandika dukoresheje amasaro. Ushobora kumanika ku rukuta, ushobora gukora ibindi byose waba ushaka. Abantu benda gushyingirwa ushobora kubandikiraho amazina ukabifuriza
urugo ruhire, mbese byose turabikora ahangaha. Urabona nk'uyu nguyu nawe yashatse ko mukoreshereza umukara n'umweru bitewe n'ibyo ashatse. Natwo turadukora, ugashyiramo amagambo ushaka, ugashyiramo amabara ushaka n'amadizayini ushaka, byose turabikora. Hano hari akandi kameze nk'akabuwate gatoya, aka kajyamo amafagitire. Abantu bafite amaresitora, abantu bafite utubari, abantu bafite ama-office, ushobora no gushyiramo amakaramu, babandi bafite ibiro ugashyiramo n'iki. Ariko cyane cyane hajyamo nk'udufagitire, nabwo biba bisa neza cyane. Urumva iyo uzanye aka ngaka karimo fagitire, bateguye kano karimo amaseriviyete, wagiye kumwakira ukamwakira kuri utu tuntu, biba bisa neza cyane, biba bigaragara ko wamuhaye serivisi nziza. Hano hari utundi nanone tujyaho imfunguzo, natwo turadukora. Ushobora gushyiraho imfunguzo za biro, mu rugo, rw'imodoka, hose wazikoresha. Ikindi nanone nk'abantu bafite amakwe ushobora kudukoresha nka welcome gifts cyangwa za mpano baha abageni, abakwe binjira. Kwa kundi urabizi hari utwo tumenyereye tugura dusanzwe hano, ariko utu natwo ni dushyashya twaje, ushobora kuduhereza abantu bakagenda badushyiraho imfunguzo turi mu masaro. Natwo tugira designs nyinshi cyane zirenze izi ngizi mfite. Rero nabwo turavugana, ukambwira design ushaka, mba afite amasamples menshi cyane, hanyuma ugahitamo amabara ushaka agukorera. N'uyu mutako, uyu mutako ushobora kuwutereka ku meza yawe, ushobora kuwumanika ugashyiramo itara. Hari abantu badakunda amatara arimo urumuri rwinshi cyane, mujya mukunda kubibona. Ushobora kukamanika kakajyamo itara, cyangwa se ukagatereka ku meza, ku kabati, muri ofisi, ahantu hose ushaka wagakoresha. Hari abantu bavuga ngo ibintu byo mu Rwanda birahenda, made in Rwanda. Se wowe niko bimeze? Ibiciro bihagaze ute? Ntago bihenze, n'ababivuga ntago nzi ikintu cyane bashingiraho, kuko iyo icyambere ushingiraho, kuko aya masaro ntago nyikorera, ndayagura. Ni ukuvuga ngo uko aka kantu kaba gakoze, ibikoresho byako biriho byose ndabigura. Ni ukuvuga ngo rero ndeba ibiciro byo nakoresheje, nkareba umwanya ndi bukoreshe. Muri ibi bintu murabizi bikoreshwa intoki, ntabwo ari bya bindi ushyira mu ruganda ngo rubisohora ako kanya. Usaba kwicara ugatondekanya, reba kugira ngo uzatondekanye aya masaro rimwe rimwe, uzakoremo ibintu bingana gutya. Ni akazi katoroshye. Ubwo rero ufata ibikoresho wakoresheje, ugafata umwanya wakoresheje. Ntago bihenze bitewe n'ubwiza bwabyo n'umwihariko wabyo. Bifite umwihariko udasanzwe. Hari umuntu ushobora kubibona akavuga ati wow, ndabikunze ibi bintu, nanjye wenda mfite impano runaka yo kubikora. Ujya wigisha n'abantu babishaka? Nk'uko twatangiye nkubwira, nubwo nari mbizi kubikora ariko ntabwo nari mbizi byose. Nanjye nigiye ku muntu anyigisha gukoresha design nyinshi zitandukanye, kandi kuva yanyigisha byangiriye akamaro. Natangiye gukora mbona abakiriya. Rero nanjye numva kwigisha umuntu ari inshingano zanjye. Ntabwo ubumenyi wabwihererana, kuko nanjye banyigishije. Numva nanjye mfite umutima wo kwigisha abandi kugira ngo babimenye, twiteze imbere. Mu busanzwe ukorera hehe? Ubusanzwe rero murabizi haje iterambere, ukorera online. Iyo ubishaka turavugana, ukama komande, nkakwereka ibyo mfite uko bimeze, ukambwira ibyo ushaka, tukavugana nkagukorera. Platform zawe ukoreraho ni izihe? Ngira website, ushobora gukoresha website, WhatsApp irakora, Facebook irakora, ubwo buryo nkoresha. Wabibwira abagukurikiye wenda ku buryo hari ugushaka, ushaka imitako yawe wayikunze ku buryo yazakuvugisha? Reka wenda mbanze mbahe nomero yanjye ya telefone. 0785293173, cyangwa se ukanyandikira kuri email yanjye kayisudore@gmail.com, cyangwa ugasura website yanjye yitwa
amasaro smart art design. Ukibitangira ni izihe mbogamizi wahuye nazo? Imbogamizi ya mbere nyitangira kubikora ni kwicaraho kugira ngo nzabikore. Bitwara umwanya munini cyane, ushobora kurambirwa. Mbere narakoraga iyo umuntu ambwiye ngo mukorere nka seti, ugasanga itwara umwanya munini cyane, ugasanga ndamutsindiye. Ariko uko iminsi igenda ishira, ngenda nshiramo imbaraga, mbikora vuba vuba, ntabwo bikiri cyane, mbasha kubikora vuba vuba. Ubimazemo igihe kingana ute? Bitangiye hashize igihe, mu ntangiriro z'uyu mwaka nibwo natangiye kubikora nk'umwuga kuko bigaragara. Byiza cyane. Nibyo byonyine ukora cyangwa hari ibindi ukora ku ruhande? Nk'uko maze kubikubwira, ntangiye kubikora muri uyu mwaka utangiye. Hari n'ibindi nikoreraga ku ruhande, ariko mbasha kubihuza byose nkabikora. Ariko mu ntego zanjye nifuza kuzabikora nkabyagura, akaba ari byo nkora cyane, nkabishyiramo imbaraga ku buryo bizaba biri ahantu henshi bose. Nkabyigisha n'abandi bakaba baza, tugafatanya tugakorana, bikaba ikintu cyagutse cyane, kikarenza kuba ari byo byenyine se, cyangwa mbikora wenda nka online, ukaba wenda nakubwira ngo uransanga aha n'aha uhasange ibi bicuruzwa, haba mu ntara haba mu mujyi, gutyo niko ndimo kubiteganya. Ni wowe ubikora wenyine cyangwa ufite n'abakozi bagufasha? Kugeza ubu ngubu ni njye wabikoraga jyenyine, nkifashisha n'uwo wari waranyigishije, twabikoranaga dusa nkaho turi babiri. Ariko uko isoko rizagenda rirushaho kwaguka, tuzajya duteganya no kwigisha n'abandi kugira ngo tuhaze n'isoko ryacu. Mubahe akazi muri rusange. Yego. Uracyari muto, n'iki wagira, ni iyihe nama wagira urubyiruko rwitinya kugira ngo rwitinyuke? Nk'uko bivuze, inama ya mbere ni ukugira ngo bitinyuke, bumve yuko nabo hari icyo bakora. Nanjye njya gukora ibi ngibi, nari maze igihe ntekereza se ni iki nakora bisanzwe. Urabona nk'ivuye mu kazi, hari igihe ushobora gutaha kare, cyangwa wenda muri wikendi, cyangwa undi mwanya uri muri konje se, ukaba wicaye ugakora akantu. Nk'utu njya kwiga, numvaga ari akantu ushaka gukora, mukorera imitako mu rugo, uburyo hajya kugura umutako hariho ibintu wumva wabasha kwikorera. Niba ari tapi ukayikorera, niba ari umutako ukawikorera, nk'aka ngaka kajyamo imbuto ukakikorera utarinze kujya kukagura, aka ngaka ushyiramo itara ukakikorera. Urumva hari n'ibindi rero wabasha gukora. Rero urubyiruko ni byinshi cyane byo gukora birahari, ahubwo bahaguruke bitinyuke, bashyiremo imbaraga. Ushobora gutekereza se ndabikora, nzakura he ababigura, nzakura he abakiriya, ariko baraboneka. N'abo tubona bateye imbere, nabo hari aho batangiriye hasi. Rero ni ukuza icyo ufite, icyo ukunze. Ushobora no kuba wenda ntacyo uratekereza, ariko igihe ni iki kugira ngo nawe utekereze ikintu wakora cyaguteza imbere. Nk'ubu expo igiye kuba mu kwa 12, urateganya kuzajya kumurika ibikorwa byawe bimeze gute? Ko hariya abantu benshi nabo babimenya cyane kandi ukagira n'isoko rinini. Yego, nyamara kumenya kubikora rero hahise hazamo korona, ngira ngo murabizi, amaexpo menshi arahagarara, hari ayajyaga abera za Kenya, za hehe. Nk'uko rero nari nkibitangira, nta makuru menshi nari mfite, ariko negeraga abantu bakambwira bati wajya muri expo izi n'izi. Ariko nk'uko bimeze kugira ngo abantu babimenye, nanjye muri expo numva nteganya kuba najyayo, nkategura ibikoresho byinshi bitandukanye, amadizayini menshi atandukanye, nkaba nagenda nkabimurika bikajya ahagaragara. Ni iki dusoza, ni iki wasoza ubwira abantu bagukurikiye, wakifuza kugufasha, wakifuza kukugira inama, ni iki wasoza ubabwira? Ikintu nabwira abantu bakurikiye Kigali Magic muri aka kanya, ni uko hari ibintu byinshi byo gukora. Imirimo irahari myinshi, ahubwo buri wese no gufata umwanya we akareba ati se ni iki nashobora gukora, ni iki nkunda, ni iki nahitamo. Hari abakora imyenda,
hari abakora inkweto, hari ibintu byinshi cyane byo gukora. Nuko ngiye nahisemo gukora amasaro, ndashobora guhitamo gukora hano buryo wenda akavuga ati reka nkoreshe ibikoroshi, nkore imyenda, nkore amatapi. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese agomba kugira gufata umwanya akareba se ni iki nabasha gukora cyanteza imbere, kigateza imbere igihugu, kigateza imbere umuryango, kigateza imbere n'abakuzengurutse. murakoze cyane. Murakoze cyane, ndabashimiye.